Miss Rwanda ngo wasinze bagezaho gonga n'ibikuta nta perimi Miss Rwanda byo n'ububobo nose n'uruhe rugera ari rw'abandi bakobwa bagenzi. Burya twebwe mu Rwanda biracyashoboka ko watwara ikinyabiziga wasinze ugahanwa wagaruka akazi kagakomeza. Ariko mu by'ukuri ubwa mbere iyo nama yarayigiriwe arigishwa arahanwa arataha asubira mu muryango kimwe n'undi wari we wese ubona ayo mahirwe. Mu cyiciro cya nyuma cya Miss Rwanda 2022 bakaba bazahabwa. Mu biganiro byacu tuzajya twibanda ku makuru yakomeje gutigisa imbuga nkoranyambaga za hano mu Rwanda ndetse n'ayaranze icyumweru dusoje. Ku ikubitiro turatangirana n'inkuru y'uwabaye nyampinga w'u Rwanda Nshuti Muheto Divine. Uyu mukobwa yambitswe ikamba mu mwaka wa 2022 aho yaje kwigarurira amajwi y'abantu benshi bamutoye maze bigatuma higikabo bari bahatanye. Kugeza ubu nyuma y'ibibazo byagiye biranga ubuyobozi bwari bufite mu nshingano zo kuyobora irushanwa rya nyampinga w'u Rwanda rigahagarikwa, ubu tuvugana iri rushanwa ntabwo rirasubukurwa. Nubwo ritarasubukurwa ariko ibi bishatse kuvuga ko guhera mu mwaka wa 2022 aracyari nyampinga w'u Rwanda, aracyari Nshuti Muheto Divine. Kuba nyampinga w'u Rwanda ni umwanya ukomeye kandi usaba kwigengesera cyane. Ibi bikajyana n'inshingano zihoraho aho busabwa kuba icyitegererezo ku bandi, by'umwihariko imbaga nyamwinshi y'urubyiruko rw'abana b'Abanyarwanda. Hanze aha muri iyi minsi ibigwi n'ishusho by'uwabaye nyampinga w'u Rwanda mu mwaka wa 2022 bikomeje kujya mu kaga gakomeye. Ubusinzi bukabije, gutwara ikinyabiziga nta ruhushya bifitiye ndetse no guhunga inzego z'umutekano ni bimwe mu bigize ibyaha uyu mukobwa akurikiranyweho. Magingo ya uyu mukobwa ari gukurikiranwa n'inzego z'ubutabera. Mbahaye ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi. Nge dukomeje kubana nk'uko bisanzwe, nitwa Ishimwe Jihad. Uyu munsi igihe icyo ari cyo cyose mu kirere cy'isi haba hari indege zitari munsi y'9,729. Ntabwo gukorera ingendo mu mahanga byigeze byoroha nk'uyu munsi. Aho waba ushaka kujya hose ku isi ushobora kugura tike y'indege ya make muri kompanyi nka Sofam Tours Limited. Dore impamvu ukwiye kutugana. Ku bajya mu Bushinwa, iyo uguze tike muri Sofam Tours Limited, service yo kugusabira visa ntuyishyuzwa. Tugurisha amatike ku giciro gito, tukugira inama mu gutegura urugendo rwawe, tugufasha mu gusaba visa y'igihugu ushaka kwerekezamo kandi dufasha abiga ubukerarugendo kwimenyereza umwuga. Duhamagare cyangwa twandikira ubutumwa kuri WhatsApp kuri 07 88 43 84 52 cyangwa 07 88 76 64 68. Dukorera mu mujyi wa Kigali muri quartier Mateus ku muhanda KN 59. Ni muri etage yitwa OM Plaza iri imbere ya station ya essence iri munsi y'umusigiti wo mu mujyi. Sofam Tours Limited, indashyikirwa mu ngendo n'ubukerarugendo. Ku itariki 29 z'ukwa 2024 nibwo polisi y'u Rwanda yatangaje ko imaze iminsi itaye muri yombi uyu mukobwa akaba nyampinga w'u Rwanda 2022 Nshuti Muheto Divine. Mu byaha bitandukanye polisi yasobanuye ko yafatiye uyu mukobwa harimo nko gutwara ikinyabiziga yanyoye ibisindisha birengeza igipimo, gutwara ibinyabiziga nta ruhushya bifitiye, kugonga ibikorwa remezo hamwe no guhunga nyuma yo kugonga. Nyuma y'uko polisi y'u Rwanda inyujije ubutumwa ku mbuga nkoranyambaga zabwo, yahise igaragaza ko dosiye ya Miss Muheto yamaze gushyikirizwa ubushinjacyaha. Ku Banyarwanda benshi baguye mu kantu. Kumva ko ari umukobwa ndetse no kumva ko ari nyampinga w'igihugu cyose nk'u Rwanda ni ibintu bitakiriwe neza mu muryango mugari nyarwanda. Ku mbuga nkoranyambaga zose igikuba cyari cyacitse ndetse na bamwe mu Banyarwanda bakoresha urubuga rwa X ntibatinze kugaragaza uburyo biyumvamo ndetse no gutanga ibitekerezo ku ruhande rwabo. Bamwe muri bo kubona Miss postingwa atya ntibabyishimiye. Urugero rwa hafi ni nk'ufite konte kuri X akoresha amazina ya Harris Kigali, aho yagaragaje ko ibi bitari bikwiye ndetse ko gufata umwari nk'uyu bakamugaragaza gutya bitari bikwiye. Uru rwego kandi rwanavuze ko atari ubwa mbere uyu mwari afatirwa mu makosa nk'aya,
ko yagiriwe inama n'uru rwego kenshi ariko ntahinduke. ariko mu by'ukuri ubwa mbere iyo nama yarayigiriwe, inama yarayigiriwe, arigishwa, arahanwa, arataha asubira mu muryango kimwe n'undi uwo wese ubona ayo mahirwe. Icyari gisigaye harahe kugira ngo nawe atekereze icyo agomba gukora. Yego, ibyaha yakoze hari ingingo zibihana, kubona benshi bibaza ati se dusanga tuzi ko polisi ifata umuntu ikamufunga mu minsi 5 agatanga amafaranga bakamurekura. Hari ibindi, hari izindi ngingo zirenzaho zijyanye n'ibyo mategeko ateganya? Ubundi hari ziriya ngingo zose ari biriya byaha byose babonye akurikiranyweho biteganyijwe n'itegeko kandi birahanwa, nibura harimo ibitarengeje amezi 6 yo gufungwa muri gereza. Biranashoboka ko ababishinzwe ari mu bugenzacyaha cyangwa ubacamanza babisoza bamutegetse ko yishyura amande akanataha, kimwe n'uko yahamwa n'icyaha agafungwa, kimwe n'uko wenda yagirwa n'umwere, nabyo bitewe n'uko bikurikira nabyo birashoboka, kuko aho ngaho niho sinshobora kuhavugira kuko nabo bafite ubushobozi bwabo bakorana nabyo. Rero abantu buryo babona baca amande cyangwa umuntu agafungwa iminsi 5 agataha, byose birashoboka, ushobora no kuyirenza bitewe n'uko dosiye yizwe. Nyuma yo gufatwa na polisi, dosiye ya Nshuti Muheto Divine yashyikirijwe ubushinjacyaha nabwo bushyikiriza urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro. Mu gitondo cyo ku itariki ya 31 Ukwakira 2024, Miss Muheto Nshuti Divine yagejejwe ku rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro aho yari agiye kuburana ku ifunga n'ifungurwa ry'agateganyo ku byaha akurikiranyweho. Ni urubanza rwabereye mu ruhame, rwitabirwa n'abantu batandukanye barimo n'itangazamakuru ndetse n'inshuti ze n'abandi bo mu muryango we. Muheto Divine yemeye icyaha cyo kugonga ariko akavuga ko atahunze, ko ahubwo we yemera icyaha cyo gutwara yasinze no gutwara ikinyabiziga nta ruhushya bifitiye. Ku ruhande rw'ubushinjacyaha bwasobanuye ko ibyaha Muheto aregwa n'uburyo yakozemo iyo mpanuka byabaye ku itariki 20 Ukwakira 2024 aho yari yasohokeye mu kabari ka Atelier Divin, akabari gaherereye muri Kicukiro hafi ya Sonatibe. Ubushinjacyaha bwavuze ko mu masaha ya saa 6 z'ijoro aribwo uyu mukobwa yafashe imodoka ye mu bwoko bwa Kia Sportage akayifata yanyoye ibisindisha maze akerekeza imuhira. Mu nzira zo gutaha ageze mu kagari ka Nyakabanda ho muri Kicukiro ku muhanda werekeza i Remera, Miss Muheto yataye umuhanda maze agonga ipoto y'amashanyarazi n'umukindo byari biri hafi aho, ndetse n'imodoka yari atwaye irangirika. Ubushinjacyaha bwatangaje ko nyuma y'ibi uyu mukobwa yagize ubwoba maze akava mu modoka agahunga kugeza ubwo abaturage baje guhuruza polisi. Buvuga ko kandi nyuma yibutse ko hari telefone ze yasize mu modoka maze akagaruka aje kuzifata azi ko nta rwego ruhari, niko guhita afatwa n'inzego z'umutekano wo mu muhanda, aho yabanje guhakana ko atari we wari utwaye ikinyabiziga ariko nyuma akaza kwemera ko ari we wari uyitwaye. Ubushinjacyaha bwatangiye kugaragaza ibimenyetso bimuhamya ibyaha 3 aregwa, bukavuga ko bamusanzemo igipimo cy'umusemburo wa alcohol cya 4.00, mu gihe umuntu utwaye ikinyabiziga atagomba kurenza ibipimo bya 0.8. Muheto yunganiwe n'abanyamategeko 3 barimo Maître Yakimye Bosco, Maître Rutabingwa Tanaze na Maître Safari Kizito. Muheto Divine yavuze ko ibyaha yemera bisabira imbabazi ndetse kandi akavuga ko atigeze agora inzego z'ubugenzacyaha mu gihe cyibazwa. Ubushinjacyaha buvuga ko Muheto yafashwe afite uruhushya rwo gutwara ibinyabiziga rw'agateganyo, bukavuga ko nubwo yari amaze kumenya amategeko y'umuhanda yakoze impanuka nta ruhushya rwa burundu afite, permis définitif. Ku ruhande rwa Muheto we yavuze ko amaze gukora impanuka yabonye abantu benshi bahuruye maze bagatangira kumuhamagara mu mazina, nuko bimutera ubwoba ko bashobora kumugirira nabi ndetse bakaba banamufotora. Akavuga ko ariyo mpamvu yahisemo kuba ahunze kugira ngo aze kugaruka inzego z'umutekano zimaze kuhagera. Ibi ku ruhande rw'ubushinjacyaha bwabyamaganiye kure, maze bukavuga ko guhunga kwa Miss Muheto yabikoze mu rwego rwo guhisha no gusibanganya ibimenyetso, ndetse kandi ko no mu gihe Muheto yabazwaga n'ubugenzacyaha, Muheto ubwe yibwiriye umupolisi wari uhari ko atari we wari utwaye imodoka, gusa nyuma aza kugirwa inama yo kubyemera kuko nta yandi mahitamo yari afite. Mu gusoza, ubushinjacyaha bwasabye ko ku cyaha cyo gutwara yasinze yahanishwa igifungo cy'amezi 6 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda 180. Ku cyaha cyo gutwara imodoka nta ruhushya rwemewe afite, ubushinjacyaha bwasabwe ko yahanishwa igifungo cy'amezi 2 n'ihazabu y'amafaranga 10,000. Naho ku cyaha cyo guhunga nyuma yo guteza impanuka,
ubushinjacyaha bwamusabiye gufunga umwaka umwe n'ihazabu y'amafaranga 30,000. Muri rusange ubushinjacyaha bwasabiye Muheto gufunga umwaka n'amezi 8 ndetse n'ihazabu y'amafaranga 220,000 kubera ibyo byaha bitatu gusa aregwa. Ubu tuvugana Nshuti Muheto Divine amaze iminsi 11 afunzwe kuva afashwe. Urubanza rwe ruzasoma ku itariki 6 Ugushyingo 2024 saa 9 z'amanywa. Mbashimiye byimazeyo uburyo mukurikirana ibiganiro byacu. Nge mwumvaga nitwa Ishimwe Jihad. Mbararikiye gukurikirana ikiganiro cy'ubutaha.